N'imodoka ntoya Hiace. Igiye kugenda muri bisi yayo. Noneho ubundi iyi bisi n'ubundi yari yaraguzwe na Paul Muvunyi akiri perezida wa Rayon Sport 2018, niba ubwonko bwanjye bunserva neza. Bamaze kuyigura, yayiguze miliyoni 90 mu Kagera. Amaze kuyigura miliyoni 90 Akagera, Muvunyi yanegosiye nabo, arabwira ati: "Dufite miliyoni 50 cash, ndahita nzishyura, noneho muradukopa miliyoni 40, nzazishyura muri installments cyangwa se nzagenda nzishyura mu byiciro gahoro gahoro." Akagera kati: "Nta kibazo." Rayon Sport yahise yishyura nyine izo miliyoni 50, isigaramo ideni rya miliyoni 40. Imaze gusigaramo ideni rya miliyoni 40, yaje kugira ibibazo by'amafaranga kubera uburyo yari iri gukina imikino mpuzamahanga. Murabyibuka, Axel, ko byanayigoye cyane muri icyo gihe, n'amafaranga bari bizeye ya CAF. Ubwo twari tugeze 2019, urabyumva Iberi, bagize ikibazo cy'uko sasa icyabagoye, ayo mafaranga ntiyaje kuza kubera ibibazo byabayemo bya TV right, aho amafaranga basanze baribeshye mu kuzuza televiziyo izajya yerekana imikino ya Rayon, bashyiramo SuperSport irabahenda, aho gushyiramo wenda na Televiziyo Rwanda ariko ibafasha ku mafaranga make. Niba nibuka neza, n'amafaranga bagiye babakata ku bijyanye n'imyambaro bambaraga n'ibirango biriho, hari udufaranga bagiye babakata twinshi bitandukanye n'amafaranga bari bategereje cyangwa se bategerezaga kubona. Amafaranga y'amatsinda yose birangira bayabuze. Amafaranga y'amatsinda bayabuze, byabateye ubukene bukomeye. Kwishyura rya deni ry'Akagera biranga, birinda ubwo Muvunyi ava ku buyobozi batarishyura za miliyoni 40 zisigaye ngo bisi ibe iyabo burundu, nta deni ririmo. Icyabaye ni iki rero? Akagera nka nyiri bisi kabatse bisi, karagenda karayiparika. Kuva icyo gihe na bugingo n'ubu bisi yari itarongera kugenda. Ibyo rero, ku bazi iby'imodoka, ngo bitera imodoka gupfa iyo imaze imyaka irenga hafi, ubwo yari ibaye ngaho 2019, hafi 5. Imyaka 5. Imyaka 5, ngo hari ibyuma bihita bipfa, ngo hari ibintu byo kutamena amavuta, ngo donc hari ibibazo igira. Bahise bayifata. Ikintu cyose cy'icyuma kiri ahantu hamwe kirasaza. Kirasaza. Bisi bayifashe, Muvunyi yavuze ati: "Hari bisi nari naraguze." Abwira Akagera ati: "Miliyoni 40 mu minsi mike turazishyura, ariko muraduha bisi yacu." Akagera ati: "Nimwe mwitindije n'ubundi, iyo muyishyura twebwe twagombaga kubaha bisi." Icyabaye, bagiye kureba bisi basanga hari ibyangiritse. Bazanye abahungu bo mu Gatsata, mu magaraje bakora mu Kagera hariya hirya usa n'ujya za Karuruma. Biravuga ko ngo bigomba gutwara miliyoni 9 kugira ngo yongere isubire mu muhanda imere neza. Cyane. Basanze ibyuma bikwiye gusimbuzwa bifite agaciro ka miliyoni 9 nk'uko bivuga. Icyo bakoze ni iki? Bavuze bati: "Dufatanye, yaba twebwe Akagera, yaba namwe Rayon, tuzatanga miliyoni 4.5, 4.5 mu gukoresha ya bisi yongere isubirane ubuzima, kuko twese ikibazo tugihuriyeho." Twebwe Akagera twagombaga wenda kuzajya tuyikorera maintenance mu gihe mutari kuyikoresha, twayibatse, ntitwabikoze, ubwo turishyura hafi, ariko namwe ntimwubahirije amasezerano yo kutwishyura miliyoni 40 ku gihe, namwe murishyura ikindi gice, miliyoni 9, tuyikoreshe bisi. Babwiye ko mu minsi 10 bisi izaba yakize, ari mutongoro. Bivuze ko kuri match ya Gorilla ntabwo izagaragara, ariko ushobora kugira appearance yo kuri match ya APR pe. Cyane. Tariki 7. Cyane. Muvunyi ngo arashaka ko banayisiga n'ibirango, amabara Nabonye ibyo byatangiye no kujyaho. Bakayigira nyine iya Rayon burundu burundu. Bakana ahantu ukavuga ngo Rayon Sport irahari. Ariko bakanayicuruza. Ariko ibyo bintu kuki mu Rwanda nabonye bitahaba? Wabonye ko mu bihugu bindi byatembere, abantu bagenda bamamazaho, mwarabibonye? Cyane. Oya, biravugwa ko Skol igomba Amakampani kuba ariyo atandukanye. igaragara cyane. Binavugwa ko ejo mu bintu Paul Muvunyi na Dr Emile Rwagacondo baganiriye n'umuyobozi ikayifata yonyine. n'umuyobozi mukuru wa Skol, biravugwa ko harimo no kuba iyi bisi yafasha mu kwamamaza Skol. Urabona bisi ingana kuriya ijya ku bibuga, itravelinga mu ntara aho Rayon Sport yagiye gukina hose, iri ikirango cya Skol kiri mu mbavu zayo ku ruhande rwose. Tekereza ko yaba ari image nziza, kandi bigatuma nk'uko basaba Skol kongera amafaranga, niyo ubwo baba bongeye mu byo bayiha. Tekereza ko byaba bisa neza cyane. Cyane. Ubu rero izo miliyoni 40 Rayon Sport ngo igomba kuzishyura bisi, bagahita bayibaha mu minsi 10. Bisi iraba ihari, Rayon iraba igenda muri bisi yayo. Ahubwo ubwo biratujyana ku cyo Lorenzo agiye kundansa kivuga ngo none. Ko twumvise ko ifite ideni rya miliyoni zirenga 400, izo 40 ziravayo batarishyura izo 400? Yego. Iryo deni rya miliyoni Irambona 400 risubizwa. zirenga 400, niba nibuka neza uko Muvunyi yabivuze akimara gutorwa, yavuze ko ari amadeni ari mu mishahara y'abakinnyi, ama prime ataratanzwe, n'izindi needs za buri munsi Rayon Sport yagiye yikopesha, bikagera muri miliyoni 400. Rugangura, ngira ngo nawe warayibonye ko, ariko ejo noneho Dr Emile Rwagaconda ari kumwe na Muvunyi bahuye n'umuyobozi w'uruganda rwa Skol ku rwego rw'isi, atari uwo mu Rwanda gusa. So abantu baribaza bari bagiye kuganira ibiki, kandi birumvikana umuhuro wagombaga kuba, kuko Muvunyi ejo bundi yavuze ko ari ubwa mbere ageze hariya mu Nzove ku ruganda rwa Skol mu myaka 4, mu myaka 5, avuga ko yishimiye kongera kuhagera. Uyu muhuro wari ukenewe, wari ugamije iki mu magambo make? Nyiri Skol ntabwo ari umuyobozi, ni owner. Nyir'uruganda. Nyir'uruganda, tujya dutandukanya ibintu. Yitwa Thibault Relecom. Thibault Ongera usubiremo ayo Relecom. mazina, uzi Thibault Igifaransa. Relecom, Thibault nka ririya rya Courtois. Ya. Urabona ko iriya Thibault Thibault ya Relecom. Courtois nawe baritiranwa nyine. Nawe ni Umubirigi? Ni urucabana. Thibault? Thibault Relecom. Relecom. Ako kantu ko mu nkanki, iyo niyo nashakaga, iyo prononciation. Mwana wa Mungu, iyo niyo mba arakabya. nshaka kuri Rugango. Oya, uyu muntu yize neza. Ah, yize neza cyane, afite education yuzuye. Bimeze bite kuri Iberi wize Kicukiro? Ni ibintu nawe, ni ibintu byo. Umukoresha mugenzi Babarira, wawe. babarira, wirwana n'iyo yihorere, nanjye nayihoreye. Utarwara inkorora. Byihorere, ushobora udateza kwangirika mu ibibazo. muhogo. Nyankanka mu Kinyarwanda. Ibyo ni byo bya Nyarutsa, akoresha iminota, utubwire muri Sasa. make icyari kigamijwe Uyu muri uyu mugabo muhuro. ari mu Rwanda, nyir'uruganda, mwaranamubonye mu birori byabereye muri Kigali Universe bari gutaha iyitwa Skol Malt. Mu isura nshya. Ikinyobwa bashaka guha imbaraga, kwamamaza cyane. Yibereye inaha rero, abayobozi ba Rayon baravuze bati: "Ni amahirwe akomeye, ni umugisha kuba hari, reka duhure nawe, tuganire, tumubwire icyo twifuza ku ruganda rwa Skol nk'ubuyobozi bushya." Mwibuke ko ari ubuyobozi bwa Skol bwishimiraga cyane Jean Fidele, bavuga ko ari umuperezida mwiza bakoranye neza. Hari n'amakuru yagiye avuga ko batekereza ko bashobora kutazakomezanya na Rayon Sport mu gihe Jean Fidele yavaho, bivuze ko kugira ngo bagumemo hakeneye nyine n'ibyo Bari bakeneye biganiro. kuganira. Ariko muri uko kuganira hari amafaranga n'ubundi Skol yagombaga guhereza Rayon Sport, miliyoni 120, bari barayabemereye ku gihe cya Jean Fide. Muribuka umuhuro wabereye i Nyanza, akantu k'aka retreat wari urimo abayobozi b'ama fan club? Ndabyibuka. Abantu bashatse kuvuga ngo Jean Fidele ashaka kubikoresha ngo arobinga abayobozi b'ama fan club ngo bazamutore. Ibintu byabereye i Nyanza murabyibuka? Yego. Kiriya gihe rero nibwo Skol yabemereye ayo mafaranga, ariko hari ukuntu bakwemerera amafaranga mu gihe batarayashyiraho uyategereje. Nibwo batangiye kubona signs cyangwa ibimenyetso by'uko Jean Fidele ashobora kwegura, baba baretse kuyarekura, bavuga ati: "Reka turebe ubuyobozi buzaza ni bande, tuzakorana gute." Skol bigendamo gahoro. Icyo rero bagiye kwibutsa, bagiye kubwira umuyobozi bati: "Yego nibyo, aya mafaranga mwayemereye Jean Fidele, kandi ntabwo ari ku mafaranga Skol isanzwe ihariye, kuko ibaveresa miliyoni hafi 22 buri kwezi. Ayo mafaranga ni amafaranga Skol ishobora kugoboka nka Rayon, ntabwo ari kuyiguriza, nta nubwo ari ukuvuga ngo tuzayakata wenda kuyo tubahereza muri saison mo hagati. Oya, ni amafaranga bashobora kugoboka Rayon ifite ikibazo, bakayiha nk'ikipe yabo." Izo miliyoni 120, nkurikije ibyahise biba, Tadeyo yabwiye abakinnyi, birasa naho bazemerewe. Mvuze ngo birasa naho bazemerewe, kuko ibiganiro byagiranye nagerageje gucengera, nsanga kubona ayo makuru niba yayemeye cyangwa atayemeye sindagera access yabyo. Ariko hari ikintu bita guhuza information, imwe Rugangura yatwigishije, ibyo bita ubutasi, harya ngo ni kawaida jeshe ubyita? Upelelezi. Upelelezi ni kawaida jeshe ngo ugatheringa information, ukazihuza, ugakuramo ikintu. None se Lorenzo, wanyemereye nkaza guhera aho twitereka? Bugarukiye aho, wifunga iyo nkuru. Niba Turagaruka mu amafaranga. isaha ya kabiri, tunavuga ku bakozi ba Rayon Sport, abangabo Robin bagiye bavugwa, ni bande bashobora gusohokamo, ni bande bazagumamo nk'abakozi ba Rayon Sport. Tadeyo yabwiye icyo abakinnyi Tadeyo yabwiye icyo gutuma nemera ko abakinnyi. amafaranga yabonetse. Yego, abakinnyi yababwiye iki mu Nzove? Turagaruka mu kanya gato cyane, turacyafite na dosiye iremereye cyane y'Amavubi. Turagaruka nyuma y'amakuru. Kuri Radiyo Rwanda, urumva radiyo ikumariye.